umukobwa w'umunyarwanda witwa Kalimba Liz uri mukobwa yamaze kwerekereza mu gihugu cya Tanzania ni ikipe bita Tiger Sports Academy ni nkuru nziza kuri uyu mukobwa ukiri muto cyane hanyuma twihuse cyane twerekeze gato mu gihugu cy'u Burundi ubwo twahageze muri izi nkuru za transfer umusore bita Saido Berahino yamaze kwerekereza muri ikipe bita Sheffield Wednesday yo mu gihugu cy'u Bwongereza muri League 1 akaba yavuye muri ikipe bita Zurich Walegem yo muri Belgique nuko nyuma yo kuva muri Stoke akajya muri Zurich Walegem agatongera akagaruka mu gihugu cy'u Bwongereza ubwo undi munyafrika wahinduye ikipe ubita Frank Zambo Anguissa Zambo Anguissa umunyakameruni yamaze kwerekeza mu ikipe ya Napoli mu Butaliyani hanyuma tukiri muri page y'amakuru yo mu ndahise atandukanye Nzigama Sportive wifuzwaga na ikipe ya Rayon Sports ariko Rayon Sports ati rwose turashaka uwo bita Muzamiri Mutiaba Mutiaba bikusha kugorana attention ajema kanuka itonde ejo abariyo nanababwiye ngo bitonde nterekamije muri iki gifaransa rivuga ngo il faut faire attention ya ubwe yo neretse mako kanu aba hari moten cyo ngubwiye cyo Muzamiri Mutiaba muri Rayon Sports biha amanota make harimo tena harimo tena Nzigama Sportive yamagaye Masoud Djuma ku munsi wejo aramubwira ati coach ndakubaha kandi ndakwemera nabonye ibintu bya Rayon Sports biri gutinda yamaze gusinya mu gihugu cya Tanzania ariko ikipe yamaze gusinyira ntago ndayimenye yayimpisha ariko yamaze gusinya makuru nkesha irambo na komanda Masoud Djuma njari yamaze gusinya mu gihugu cya Tanzania ikipe yasinye mu sindayimenye Nenye menya turegeruka mu rukiko rw'imikino. Ismail Diala wifuzwaga na ekipe ya Rayon Sports Prosperi yari yavuze ngo agomba kuzana intwaro. Banimo uyu nguyu bita Ismail Diala byamaze kurangira ijana ku ijana. Ismail Diala yakinaga muri ekipe bita AS Otoha yegukanye igikombe muri Congo Brazzaville niyo yatwaye igikombe cya shampiyona uyu mwaka. Ismail Diara bidasubirwaho ku munsi wejo yari kuwa kabiri kuwa mbere yakinnye match amikare muri ekipe bita AS Vin Club cyangwa se Vita Club atsinda n'igitego Ismail Diara bidasubirwaho confirmed ijana ku ijana ni rutahizamu wa ekipe ya AS Vita Club yasinye umwaka umwe ubwo Rayon Sports umuntu bita Trump ahindura amaso yayerekeza ahandi Trump oya ntabwo ari Trump ego Prosperi bamwita Trump nawe. Mwirwa Prosperi. Jiryongera wa muntu. Uwo bita Komanda Masoud Irambona. Breaking news. Nyuma yo kuva mu bitaro amezereza kandi ahagaze bwuma ashikamye ahumekanya ahumeka. Yabwiye body equipe Rayon Sports babwira ngo iki cyumweru ntabwo ndi buze. Nzaza icyumweru gitaha. Hagati yo kuwa kabiri no kuwa gatatu no kuwa mbere ntabwo ndaba tayari ntabwo nzaza arakoze cyane mtu wa pale Tanzania santini sana kutusaidia Nzigama Sportive yasinye muri ekipe bita Mutibwa Sugar Mutibwa Sugar niyo yasinyishije umusore afite ubushobozi mu kibuga arawuzi Steven awezi kosa timu hashobora kubura ikipe Mutibwa Sugar ndebe rashoje kuri shampiyona ku mwanya wa kangahe Vodacom Premier League reka turebe Vodacom reka mbirebe Vodacom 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 ndebera shampiyona ya Tanzania yashoje Vodacom Premier League Vodacom Vodacom Premier League season 2 singiye sindayifite imbere yanjye anura Mutibwa Sugar Mutibwa Sugar shoje ku mwanya wa bashoje ku mwanya wa 14 Mutibwa Sugar ku mwanya wa 14 nibyo namanota 39 namanota 39 39 niyo musore bita Nzigama Sportive yerekejemo arakoze cyane umuvandimwe bita Ibrahimu kutoka pare Dar es Salaam na Zambia hose abacanga hanyuma ubwo turi muri page y'amakuru mu ndayise Masoud Djuma azaza icyumweru gitaha Masoud Djuma umuntu bita Ndashimeje ariko bakame byanze bakame byanze yonge kuzura dosiye umuntu bita Hategeka Imana Bonheur
yabwiye Rayon Sports arabwira ngo turagura umwaka abone rafite muri equipe bita Espoir. Espoir. Ni miliyoni imwe na 500 tugomba guha equipe bita Espoir ku mwaka umwe. Twishyura twe tukavugana na Bonera Gasinyi. Masoud Djuma ku mugoro avugana na bodi ya equipe Rayon Sports yibwiye ko atagomba kwariwe munyezamashaka. Niwe muzamashaka we n'umuntu bita Adolphe n'umuntu bita bashunga ndetse n'umuntu bita Olivier Kwizera. Ubwo muri Rayon Sports gaciyemo. Muri Kiyovu Sports Ishimwe Sarehe Kasser Internationale Mediateur Vandrateur Karibirateur Stabilisateur Interrupteur uyu mwana basige batazira kumabati niryo zina basige bamutazira kubera ko baro zose zikura ku mitwe y'abantu basige bamutazira kumabati uyu mwana ikipe bita mukuriri muri diryo kugira ngo imutere muri Kiyovu bigeze nko kuri 80% kuba yatezwamo ariko Kiyovu irimo iramubwira ngo birashoboka hari umwe mu bantu bo muri Kiyovu bamamagara amubwira ngo birashoboka ko twagusinyije indi contrat kugira ngo tugutize. Petra ababwira ati icyo nshaka ni senti kama muri na senti pare shyira ku meza tuganire mukuri irashaka kumutira ikamugura cyangwa sikagura umwaka we muri ekipe ya Kiyovu Sports biracyara turacyakurikirana iyo dosiye uwo bita Rwabugiri Omar umuzamu wa ekipe ya APR FC Club batandukanye na iyo nyuma yuko arashoje contrat ekipe bita Kiyovu Sports nuko nabonye ibyo wacu byabaye bala hari abantu ngo barimo kwitambika ngo Omar ngo ntaje ngo muri Kiyovu Sports ngo bafite ububasha abana uwezo umuntu bita Omar abantu bari muri transfer ye mumubwire ko abantu bari kwitambika muri transfer ngo kujya muri Kiyovu Sports ngo nahandi abo bantu bamwaka amafaranga ntazayabahe nta bubasha bafite muri Kiyovu abana uwezo hari abantu bari gushaka injawuro ku ruhande kumubwira ngo natabaha amafaranga ngo ntibazamufasha ububasha muri Kiyovu Sports bifitwe n'umutoza bufitwe na prezida w'ikipe ya Kiyovu na bonari ariko abo bantu bitirira ko ari bari hafi ya Kiyovu bareke kuguca intege umwana w'umunyarwanda urushaka gukina Omar Rwabugiri amakuru hari nuko hari inginga mushaka nabo bafatikanyije bategereje ko prezida w'ikipe ya Kiyovu Sports ahasesekara kamusinyije kugira ngo muzamu wa kabiri uje guhangana na Kimenye umwanya ndetse n'ahandi azakina ariko hari abantu mwamandiye hari abantu ngo bamwandikiye bamubwira bati ntagushaka kwinjira muri Kiyovu tatunyuzeho zo ndwara zateye mwabantu mwe ni gatiki abantu uwo bita Niyonzima Olivier Sefo ibyiye mu rukiko rw'imikino turabigarukaho ariko icyo wamenya nuko yamaze koherezwa icyo bita proposal cyangwa se pre-contracted kipe bita nishyize mu kadomo ni mu rukiko rw'imikino.